Hello, mwiriwe neza. Umuhungu wanyu muzima na Jean. Tuje kubereka inzu irimo igurishwa miliyoni mirongo irindwi n'eshanu. Iherereye mu karere ka Kicukiro, izo umurenge wa Gahanga. Urabona aho ngaho urimo urareba ko ari Kagarama, Kimironko. Dore ngaho urahabona kuri stade. Dore ngaho hose urimo urahareba. Ahantu urabona ko ufite view. Ikibuga cy'indege poti ahantu heza byatari yo gutura umuntu w'umunyamafaranga. Inzu rero tugiye kuberekamo imbere ibiyirimo cyangwa se ibiyigize. Harimo hubakwa, hari ayandi mazu. Umuhanda wo hirya bagomba kuwushyiramo kaburimbo. Reka tubereke imbere noneho uko hameze. Itafari rihiye, aha ni kuri geti turi, urabona ko ari ahantu heza kabisa. Ikaba izana na parikingi y'imodoka ebyiri nziza nini ngari, ikaba ifite dizayini nshyashya kandi dizayini nziza. Twakomeza imbere hano gutya. Aha ngaha akaba ari muri bariko nziza cyane, za bariko zigezweho zisetinze neza, ahantu heza, inzu ifite dizayini nziza cyane, bimwe mukunda nk'abadiyasipora cyangwa se buri umwe wese wifuza kuba yatura ahantu heza hafite view. Urabona ko nabiberetse yuko iyo uri hano ureba za Kagarama, Muyange ndetse n'ahandi. Aha ngaha twinjiye ni muri salo. Salo nziza irimo parafo nziza cyane. Nziza cyane irimo gypsum nani, ikaba irimo parafo ya gypsum nziza, za parafo nziza zigezweho. Twakomeza no gutya, tukaba turimo tujya muri salamanje. Iyo ukomeje hano ku tugera muri salamanje nziza cyane, ifite hamwe ho kogera heza cyane, hamarava karaba, hari akaravabo keza. Urabona ko naho harimo parafo ya jipusamu, akaba ari inzu nziza isetinze neza, imeze neza, irimo inzugi nziza ziryoshye. Dore ngaha uyu muryango w'aha ngaha ni kuri salamanje, uyu nguyu ni winjira mu cyumba. Dukomeze gutya hano, winjira aha ngaha uhita ugera muri dushe. Dushe ya mbere y'ino nzu, ubona ko ari za dushe nziza ziteguwe, zifite amaminwari meza, zifite amaparafo meza cyane, amakaro agera hejuru, zimwe koga bitagorana. Wagira ngo ukahita ugera mu cyumba kinini cyiza kiryoshye kireba neza kuri parikingi, urabona ko ari inzu nziza. Dukomeze inyuma tuve muri salamanje tugahita twinjira aha ngaha. Aha ngaha urabona ko iyo winjiye aha niho dusanga icyumba cya kabiri cyiza kiryoshye kandi kiri ahantu heza. Urabona ko kirimo amatara meza, inzugi nziza za muvura. Ku bantu bazizi, inzugi za muvura ni inzugi zihenda. Ku bazizi tukahasanga n'umuryango usohoka ujya mu gikari, mu manegisi. Twakinjira amahanga tukahasanga tuwarete cyangwa se dushe na tuwarete ya kabiri. Iyo nziza ifite space nini, hano bwa butuwarete babufunganye cyangwa se ya madushe aba afunganye, ya mashuwa meza mukunda. Inzu rero akaba ari inzu nziza cyane kabisa. Twinjiye mu cyumba cya gatatu, dore ngiyi ya tuwarete noneho ya rurangiza. Izi ni zimwe za budushe ya presipari, imwe ikundwa n'abantu bose ndetse nanjye ndimo, nanjye nayikunda. Dore ngiyi urabona ko ari nziza, ni hanini, harisanzuye, hararyoshye, hari buri kimwe cyose, ngira ngo nawe urabibona. Ikaba ifite shuwa zigera kuri ebyiri, hari iriya yo muhariya, hari n'iyi ngiyi. Urayibona ko nayo ni shuwa nziza. Ukaza nanga nk'aka ngaka k'amazi ashyushye, ku babizi
urabona ko ari heza cyane, umuntu uwo ari we wese kandi munini, ikagira na lavabo yo gukarabiramo nayo nziza na minwari nziza. Twakomeza hano, iyo dukomeje hano niho tugira ahantu ho gushyira ho kuba twatereka agatajeri cyangwa se twashyira, aha ngaha akaba ari aho washyira garderobe. Twakinjira hano muri chambre principale. Chambre principale nziza iryoshye, ifite design nshyashya, design nziza cyane, irimo amatara meza utasanga ahandi. Urabona ko aha ni muri chambre principale, wabibonye ko ari chambre principale ifite design nziza. Inzu rero ikaba ubwayo iri ahantu heza, iteretse ahantu heza ruguru y'umuhanda, ikaba igurishwa miliyoni 75,000,000, nicyo giciro cyangwa se niyo mafaranga ya nyuma ba nyiraho babika. Waba urebera aho hanze ubona ko hanze nta kibazo ari sawa cyane. Twakomeza uku nguku, nawe urabona inzugi zirimo, inzugi nziza z'abasirimu za muvura. Urabona ko yuko ari ahantu, aha ni muri anegisi zo hanze, igikoni cyo hanze, ahantu ho gukarabira hanze hari esipasi. Uyu ni wa muryango usohoka hanze wundi, dore nguyo. Iki ni cya gikoni, ntabwo twakibinjijemo ariko tukibinjijemo duturutse inyuma mu gikari. Urabona ko kirimo utubati twiza tubyoshye, dufite dizayini nshyashya, kandi igikoni cyiza gifite na gasitoke. Gifite sitoke, naho harimo ya parafo yacu nziza, gifite amakaro avase kugera hejuru. Urabona turimo utubati. Urabona ko ni inzu nziza iryoshye cyane. Aha ngaha dore ngiyi ni aho gutereka kwiziniyeri, urabibona. Aha ngaha ni aho gushyiramo gaze, aha ni aho gutereka icupa rya gaze. Aka ngaka kaba kari ari agasitoke ko gushyiramo ibigendanye no kurya no guteka. Akabona komeza hanze, iki ni igikoni cyo hanze twakiberetse, iyi ni inzu y'umukozi wo hanze twahaberetse hano, aho ngiye ni dushe cyangwa se toilette yo hanze. Urabona ko niyo ari sawa iyi nzu rero, akaba nta kintu wayishinja. Iherereye mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro, ikaba utaragera i Gahanga neza, ni hafi y'i Nyanza, ahantu heza naberetse. Ureba Kanombe, Busanza, ureba ahantu hose kabisa ko ari sawa cyane.
Okay, dore ngaturonge tubereke. Urabona ko hano iyo uri ubureba Kagarama Busanza kuri airport ya Kanombe, ureba kuri stade Kimironko neza hano hose urahabona ko hari ureba ari mu mujyi neza. Urabibona. Habonye karisaba cyane. Rero inzu ni gucike kuri miliyoni 75 iherereye mu mujyi rwagati, wishizemo umupanga yakishyura hejuru y'amadolari 700, iri ahantu heza ruguru umuhanda muri karitsiye, namwe mwayibonye ni amatafari ahiye, ni inzu nziza cyane byahatari. Sawa, murakoze. Nibuke kugenda, nibagiwe kugenda udakoze subscribe kugira ubane natwe 5 kandi.